Mabwira ni happy Valentine's Day mwese. Mujye urukundo kandi mwikunde mwibwire muti urikunda nimba witwa bamenye cyangwa twamazani mwibwire ngo bamazani ndagukunda ijana ku ijana sinaguhe umukira. Nuwangize urukundo uzabona muri wowe uzaruhe n'abandi urusangiza abandi. Reka nibwire ngo ndikunda cyane kandi mpamvu ndagira na champagne yarije niyo mukira ariko amaho kwihemukira my friend nuko karara ka vlog. Hari njye mu cyane nyitungura ngata nisuza mu nzira nyazo ariko reka mbwire ati Chichi Atha. I hear you've been cracking ribs and blessing wallets. Blessing wallets? Yes. Which wallets? Please, Anne, bless my wallet. Hey! You're going to make me stop greeting people. What is it? Share your cheaper tags, I see. Cheaper tags? Surely you know about cheaper cash. No, you don't. The fastest and cheapest way to move money across Africa. And it is even free within Rwanda. Plus discounted airtime bought through the app. Wow. Let me download it now. And help me out because I can show you what you go where you get your apps for free. You download it. You can put 100 grand on it. Abahungu muba mushaka kwakiriza iyi mpano kuri St Valentin. Abahungu twakumva imanzi ziza batiriza badusura muri gito zacu. Yego ko mukabwira ute? Twakumva badusura badusura tukirirwa na tugasangira byose byose. Iyi irabaye. Ubwo nyine niyo mpano muba mwifuza kuri St Valentin nk'abatipe. I don't know what I can do without you. Happy Valentine's Day.
kankubita ihembe hano kandi amabara atagira ngo ejya danje kano ufata amaguru yose ariko ka gukubise wakumirwa ufata amaguru yose ariko eh kashakunduma kashakunduma kakure ukarekuye kavutura biteye ubwo kwicare hejuru katagapfa kahitagapfa kahitagapfa nuko nk'ibisanzwe ndimanukira ndatwika ku myaka 190 nigirireyo nkashwanyaguza nk'aho babura nk'abica nka zirabura zirumasayi zose twasuzera dutangira eee depandi ni umugome depandi ni umugome ni umusaza w'umuyakuza karaza kugenda gute karaza kugenda gute katurebe katurebe uyu muyakuza tipe ni nyakisowana ntago yacyakura ntago yacyakura ntago yacyakura ese biraza kugenda bite kira cyane cy'ifurashi kiratagute biraza kugenda bite dukurikira gakino eh wapi man nibere iwacu mu rwerere man ya man wapi byaranze man agiye gusaba visa man abanyamerika man banyima visa kabisa babizi ko nari maze kwapurika nk'icuro eh nari maze kwapurika babizi ko nari maze kwapurika nk'icuro 50 man nacitse intege bro ya nisubiri wacu mu cyaro musa ndagufutije mu gitabo cy'ubugingo ni karami gufuse ndayifunze thank you so much Hi, how are you?